n'abaturage bo mu kagari ka Rwangara umurenge wa Cyanzaguba karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe no gutetezwa n'umukuru w'umudugudu wa Muti afatanyije n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa kagari ngo bagezwe ko ari abimukira no kuvuga ngo abantu babimukira abantu baturuka ahandi babarembeje mu uyu mudugudu barareba umuntu ko asa n'isura ye bakamwangira icyo ihohoterwa bwo turarikorerwa kandi rikomeye cyane uko gutya nange ubwanje sinaraye mu nzu uyu muturage arakomeza dusobanurira ngo icyatumye abwirwa n'umukuru w'umudugudu ngo ko zamwica muri 2020 hari umugabo uhagarariye abacitse ku icumu hano ari gusoza icyunamo yaravuze ati nyaboneka abantu bacu barapfuye kandi baguye aha none muzatore nimumenye amakuru muzaduhereza amakuru y'ahantu bari mwandika agapapuro mugende munakajugunyi wanje cyangwa kajyane ku kagari noneho iyo mibiri tuyishingure hashize nk'iminsi nka 20 hari abantu bari kubaka ahantu bari kubaka abayede bari gucukura babaguye ku muntu baguye ku muntu aho ngaho bamudugudu nihera gutabara barahagera bahageze babwira wa muntu ngo mwiyubakire ngo mwibakire ngo uyu nguyu ngo mwibakire ngo uno wa kera sisawo abayede baraza barambwira ati wa mucuti wawe ko niba ufite numero zo bamuhamagara ko hano twari turi kubaka tukaba tubonye mu muntu bakatubwiye ngo twibakire bamudugudu bakaba ariye 20 twabije wahamagara wa mucuti wawe akaza ndamuhamagara ariko kuva icyo gihe natanga ayo makuru baravuze ngo bazanyica ngo banyimure ku ngufu none mumbarize nzazira gutanga ayo makuru yo guhisha ibyo ni ibintu nari guhisha ku buryo bavuga ngo bazanyicira hangaha uyu mubyakomeza avuga ko ngo babwirwa ko babimukira ari bo bari kuzana amaruzi bityo ko bazasubizweyo baturutse ngo cyangwa bakicwa ngo afite abahungu banyice kubw'uko ngo badusubize iwacu twimuke turi kuzana amarozi turi kuzana amakimbirane mbega ntabwo badushaka namugenga azamwica namuteka ningira gutabara icyo bamuhora singize ariko arabivuga twafati wenda harya biterwa n'ubusinzi ariko hari n'igihe umuntu anywa asoma agacupa akabigambirira azanabikora uyu muturage akomeza avuga ko ngo mu ijoro ryakeye yatuwe n'abantu bafite intwaro gakondo natewe n'injoro ngo ntibantemagure ngo banyomore bansubize icyangugu iyo navuye sindoga siniba abana banjye si abajura ariko barareba umuntu ku isura bamureba uko ari bagahitamo kujya gute kumumenesha ngo nave hehe mu mudugudu iyo ngengabitekerezo iri aha ngaha muri Cyanzarwe mu murenge wa Cyanzarwe turasaba ubuyobozi kugira ngo budukurikiranire nimba turi abapangayi twenyine nimba umupangayi nta jambo azagira nimba umwimukira nta jambo azagira nyakubaho bayobozi mudutabare kubera ko turapfuye rwose icyo tsaba inzego z'umutekano pe nuko baturenganura uko mwuno mudugudu mwaka kagari turakandamizwa cyane ku murongo wa telefone BTN TV ganira na nkuru nziza Noheri umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwangara ushirwa mu majwi n'abaturage ko ari kubatutiza abageza ko ari abimukira yakanye amakuru amuvugwaho n'abaturage agira ati ntabwo ari byo ntabwo ari byo bakubeye ntabwo ari byo ntibakubeye nanone ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nzabayimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe yagize ati iyo kenshi hari undi muntu wayimbwiye hari verisi imwe rero baje kubona nabwo ariko ndacyashakisha amakuru yamenye amakuru y'ukuri yego rwose ibyo ndaza kubikurikirana turareba izindi nzira tunyuzamo tugire mesaje dutanga ku baturage bacu bagira ubworoherane kandi ibyo bintu si byabakavukire icyifuzo cy'abaturage ngo nuko bahabwa amahoro n'umutekano ngo ntibakomeze gutotezwa n'abayobozi bagakwiye kubareberera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni mu kagari ka Nyarukombe umurenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri hasanzwe umurambo w'umuturage witwa Ntezukobagira Jean Claude wasanzwe mu muhanda yapfuye aho bikekwa ko yishwe n'abagizi ba nabi ngo kuko umubiri we waruriho ibikomere nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muyumbu Bahati Boni yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV akavuga ko bikekwa ko yaba yagiriwe nabi nabo bari basangiye inzoga mu masaha yabanjirije ubu bugizi bwa nabi aboneraho gusaba abaturage kurushaho kwirinda ubusinzi buganisha mu bikorwa nk'ibi bya kinyamaswa ikigaragara yishwe kubi ko icupa cyangwa nk'ibuye aho twamusanze aryamye hari amaraso akaba n'ibuye twamusanze uruhande rwe rigaragara ko wenda rishobora kuba ari ryo bamwishe ariko bikaba bigaragara ko
ari nk'abantu basangiye akabarwanya akavamo nyine ngo amakuru twahawe n'abaturage nuko ari abantu bari basangiye baturutse mu bice bya Gahoromani baza bambuka kuko atari naho umudugudu wa Gitaraga abo basangiye rero bikekwa ko aribo baba barwanya bakamwica naho twamusanze biraboneka ko asa nk'ahabereye imirwano bigaragara ko yari mu masaha asa nk'akuze uburyo nta mirwano ihambaye wenda ku buryo bashobora kuba habayeho induru ngo n'abantu babimenye kuko amakuru twahawe n'uko umuhungu aho banywereye baje basinze cyane bagenda mu muhanda bari kumwe n'abantu basangira urebye bashobora kuba bagiranye nke makimbirane ashingiye ku businzi wenda bakaba barwana ubwo ikigaragara ntago habaho imirwano ku buryo wenda bakoresheje nk'inkoni cyangwa n'ibindi bikoresho uwamwishe ashobora kuba yamuteye nk'ibuye kuko twasanze ibuye iruhande rw'aho yari aryamye yego bikunda kuhaba kubera ko kenshi usanga ari inzira ihuza umujyi wa Kigali n'akarere ka Rwamagana ariko cyane cyane abantu benshi ubona abenshi bakunda guca iyo nzira akunda kugaragara urugomo rwinshi ikigaragara aho yaguye atandukanye n'aho ubundi twari dusanzwe tuzi urugomo kuko yari yamaze kurenga santere z'ubucuruzi ziri mu mudugudu wari ubona hano hasi uvuye mu gishanga yigiyeho imbere hasa nk'aho hadatuwe cyane icyo tubwira abaturage ni ukwirinda urugomo ariko cyane cyane rushingiye kubona ko urugomo rwinshi rukorwa rushingira ku businzi cyangwa tumaze iminsi turi muri kampeyini ya tunyweresi cyangwa se inzoga siza bato dushishikariza abantu kutanywa no kwirinda ibiyobyabwenge muri rusange kuko iyo umuntu amaze kunywa inzoga nk'izo nizo zishobora gutuma habaho no kuvutswa n'ubuzima cyangwa hakabaho no gukomereka no gushishikariza rero ni urugamba tugomba gukomeza kurwana narwo rwo gushishikariza abaturage kwirinda ibiyobyabwenge kwirinda kunywa inzoga nyinshi ariko n'urugomo rushobora kuvutsa umunyarwanda uwo ari wese ubuzima. Muri aka kagari ka Nyarukombe hakaba hasanzwe hagaragara ibikorwa by'urugomo bishingiye ku businzi no gukoresha ibiyobyabwenge. Umurambo wa nyakwigendera Ntezuko Bagira ukaba wahise ujyanwa mu bitaro gusuzumwa ihe iperereza rikomeje gukorwa ku rupfu rwa nyakwigendera. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Muyumbu mu kagari ka Nyarukombe ho mu karere ka Rwamagana. Mu mpera z'ukwezi kwa gatanu 2023 nibwo twari twabagejeje inkuru y'abaturage baturiye umuhanda Nduba Gasanze bari barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'ikibazo cy'ivumbi ryinshi baterwa n'imodoka z'ibikamyo zihanyurana buri segonda zimwe zihakura itaka rya leterite izindi zijyanye imyanda mu kimoteri cyandu. Abaturage bari badutangarije ko babikurizamo uburwayi bwa hato na hato aho batari banatinye gutangaza ko hari abamaze guhunga ingo zabo. Bose ivumbi rigiye kwica maze iminsi ndwaye giripe ibicurane ntabasha kuvuga naranizwe ntitugifura ngo tubone aho twanika bose tumerewe nabi bose nta kigenda tumerewe nabi kubwo uburwayi amagiripe ahoraho abana nuko mbese ubuhumekero kumva bwarangiritse kubwira ivumbi kubera imodoka nyinshi zijyana imyanda ku kimoteri cyabo. Ayo makamyo rero atera ivumbi ryinshi hano kuko umuhanda tutari igitaka ku buryo kugeza ubona hari abaturage bamwe bagiye bimuka aya mazu ubona yose aho zatuyemo abantu abanyeshuri kwiga nk'abana bangana gutyo urumva iyo ivumbi ribajeho ntabwo basubira kwiga bahora barwaye indwara z'ubuhumekero. Abacuruzi tugira nk'ubu iyi moto niba ari ibicuruzwa izanye ariko ba bacuruzi bagenda wagira nko kugura ikintu ntushobora kujya kugura ubugari ngo uzabuteke ntushobora kujya kugura isukari ugasanga ibicuruzwa by'abantu nabo byagiye byangirika kubera ivumbi ryinshi. Reba nk'ubu mbese nk'imodoka uko izamuka umbwira umuntu inyuzeho ukuntu bigenda tukaba twumva rero icyo twasaba nk'uko ubuyobozi bwacu busanzwe butureberera uburyo natwe twatekerezwa nk'abantu baturiye kino kimoteri cya Nduba baturiye umuhanda uburyo natwe twatekerezwa tukareba niba hari icyo badufasha kugira ngo ubuzima bw'abantu baturiye hano bukomeze kugenda neza
nkuko nyakuwa perezida wa Repubulika ahora abidushishikariza mu rugo ntiwakoze isahane utashatse ukuntu uyifuremba ngo uzayirireho urumva ubwo rero umuhanda watugoye cyane rwose cyane ariko cyane cyane tugeza uko tuvuganira nibwo umuhanda mukare uko mwatugenza barahunga nyine none se urega ku muhanda urewe ukuntu hano bimeze urewe ukuntu amaze ameze urumva utahunga rero ufite ubushobozi bwo guhunga wahungiye ntabwo wose wabwirwa n'icyaba yaragiye wenda yagiye no gukodesha kure y'umuhanda cyangwa se yigera no mu ntara n'ahandi ahunga ibivumbi waba wenda wararuturutse mu mujyi ukaza ugaturana n'iri vumbi ubu nanjye ni uku ubu ntibumva ukuntu ndimo kuvuga si ukubera iri vumbi se nyuma y'iyi nkuru abaturage baje kutumenyesha ko byibura ubuyobozi bwumvishe kutaka kwabo bagatangira gusukamo amazi mu rwego rwo guhosha iri vumbi kuri uyu wa kabiri abaturage bongeye gushyira amajwi yabo ejuru bavuga ko ngo amazi yamenwemo iminsi ibiri yonyine ngo kandi nabwo nta mpuhwe bafitiye abaturage ngo ahubwo icyari kigamijwe ari uko bari biteguye urugendo rw'umuminisitiri nawe utarigeze akandagiza ibirenge amazi bayazanye iminsi bayamenye nk'iminsi itatu yonyine hari n'ikibazo amazi bayamenye amazi yari afite imyanda rwose barayamena kukagira ngo bitwarite bahasutse nta mazi meza bahamenye nayo bahamenye bayamenye iminsi itatu ngo bari kwitegura abayobozi bari bagiye kuzariya ku mashuri nta wundi munsi wongeye kuhamena nawe urabona ukuntu ivumbi rimeze imodoka irahita ivumbi rigatumuka ibikamyo bishobora no kukugongwa utanabibonye kubera ivumbi ahubwo nkamwe mushobora kudukorera ubuvugizi ikimoteri murabona ni kinini n'ibimodoka byabo bikunda guteza impanuka cyane bitewe n'umuhanda mubi bikamanuka amapira akabura abantu bacu bagahangirikira ni ikibazo gifite nabwo kuyamenamo ntabwo hari ari twe bagiriraga bari biteguye ngo minisitiri azaza ku mashuri uretse ko banza atanaje nawe yanze kuhaza kubera ko ari mu ivumbi ariko nyuma yabwo ntibongeye kumena amandi ivumbi rero urabona ko ahantu hose ritumuka rigatera abantu mu ngo kugenda mu muhanda ni ukugenda bambaye bote abagore bo bagendana uducupa tw'amazi bagera kuri kaburimbo bakongera bagakaraba ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo bwana Dr. Melari mpabwa n'amaguru mu ijwi rye yadutangarije ko uyu muhanda abari bawutegereje bagomba gusubiza amerwe mu isaho muri gahunda y'imihanda dufite kuzakora mbere ya 2025 ntabwo urimo umuhanda wa Gasanze Birembo kugenda kugera Masizi tufite muri gahunda yo kuzawubaka kugira ngo na faze yo kugena agaciro no kugira abaturage imitungo yabo igomba kugirwaho ingaruka n'uwo muhanda twarabibamenyesheje tugiye gutangira gahunda yo kubaha ingurane iba abaturage babitangaje mu gihe badahwema kuvuga ko ngo ubuzima bwabo busa naho bwaguzwe bitewe ngo n'uko umujyi wa Kigali wagiye kubashoraho imyanda ijya kumenwa induba hakimurwa bamwe mu baturage ahandi hakagirwa agace ko guturwamo bagasaba ko nimba uyu muhanda wa Nduba Gasanze wifashishwa mu gutwara imyanda kandi abayitanga iyi myanda babanza kuyishyurira n'inzira zijyana iyi myanda zakagombye gutunganywa mu rwego rwo kurengera ikiremwa muntu ndetse n'ubuzima bw'abahatuye dore ko hagaragara amabotike amafarumasi acuruza imiti y'abaturage nabwo bakaba bafite impungenge ko imiti yaba ishyirwa muri aya mafarumasi ndetse n'ibicuruzwa bishobora kuzagira ingaruka ku babigura BTN TV mu muhanda Nduba Gasanze mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.